Ibihe byiza kuri mwese mwese mukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu numwe tubageza amakuru, akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yatangaje ko indangagaciro u Rwanda rwubakiyeho zikomeye ku buryo nta muntu ushobora kuzisenya kabone niyo yasenya Abanyarwanda. Naho umurenge wa Busasamana wo mu karere ka Nyanza, umugabo akurikiranywe wo kwicunda musanze mu muhanda. Muturuka inyuma afite itafari mu mufuka ari mwasi. Tese ubukoko mana tubanyiciye ikigicanye bubi. Hagahita apa nyine. Ibintu ni mutabirwanya byo kurwanya karengane. Abantu bazica abandi bazica. Naho mu karere ka Gatsibo hari umugabo uri gusaba abagore babandi ko baryamana, babyanga agatangira kubatoteza no kubateranya n'abagabo babo. Muhakana ndamubwira ku musazi twaratokanye, ndamubwira ntumva n'abagore warongoye nta kintu wabamariye, na mpamvu kujya ujya kunyandagaza kuri uyu musozi. Kuva ntaremeye kuryamana nawe ngo azampiga kugeza mpfuye, kandi koko na n'iyi saha umwe yahura n'undi akicundi. Icyangendaho ntiyari yandeka, akansereza ku mugabo nganyirukane. Ikaze makuru ku buryo burambuye, na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola, aho ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma. Tubahaye ikaze. Nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangaje ko indangagaciro u Rwanda rwubakiyeho zikomeye ku buryo nta muntu ushobora kuzisenya kabone niyo yasenya Abanyarwanda. Atangaza ko ibibazo umugabane wa Afurika ufite byabonerwa ibisubizo Abanyafurika bakoreye hamwe. Reka byinshi kuri iyi nkuru tibaza ibarushimiye biho iki. Kevin Christian. Ibu mukuru w'igihugu yabigarutse ubwo yakiraga ku meza mugenzi wa Madagascar Andre Nirina na Joilina uri mu ruzinduko mu Rwanda. Perezida Kagame yavuze ko muri Afrika icyorezo cya COVID-19, imihindagurikire y'ibihe, intambara ndetse n'ibibazo bya politike byatumye iterambere ridindira. Gusa ngo kugira ibibazo si ikibazo, ahubwo ni ukuba ntacyo bikorwaho kugira ngo bikemurwe. For Africa reality is I should say sad. Because what are these problems? Kuri Afrika navuga ko bibabaje, kuko ibyo bibazo ni ibihe byatumye Afrika isigara inyuma burundu. Ibyo bibazo ni ibihe? Hari uwakwibaza ati se ni umuvumo? Twaravumwe kugira ngo tube gutyo? Siko mbitekereza, ariko rimwe na rimwe twebwe Abanyafurika twitwara nk'aho ariko biri, kuko twumva ko turi abantu badafite agaciro cyangwa se tutagomba gushimana cyangwa no gushima ibyo dufite byashobora kudufasha gukemura ibyo bibazo tuvuga buri munsi. Iyo urebye amakimbirane, umwuka mubi umugabane wacu urimo, nta kindi utekereza kitari ukwibaza uti ni ikihe kibazo dufite, bizarangira ryari? Ariko se nabarenganya? Oya, ndenganya bamwe muri twe bemeye gufatwa gutyo. Bamwe muri twe twirengagije ububabare bwacu, ubw'ibihugu byacu, hanyuma tugashimwa n'ibihugu by'amahanga ko turi abantu bizi isi yagize, twarangiza tukabyemera. We are the best things around the world has had, and we accept it. Yavuze ko u Rwanda rwagerageje gukora ibishoboka byose mu gushaka uko rwakemura inzitizi rufite, kandi bigakorwa mu buryo bwose igihugu cyari gishoboye, ndetse ko ibyo bitazigera bihagarara, kandi ko ibyo abantu batekereza ku Rwanda nk'indangagaciro rukwiriye kuba rufite byaganirwaho, ngo kuko nta niziza ziruta iz'Abanyarwanda bahisemo. In Rwanda we have a saying. He said like uwanga mu Kinyarwanda baravuga ngo uwanga kubwirwa ntiyanga kubona. Ushobora kwanga kubwirwa ukuri, ariko ntushobora gusimbuka guhura cyangwa se kubona ingaruka z'ibibi waburiweho. U Rwanda rwagerageje gukora ibishoboka byose mu gushaka uko rwakemura inzitizi rufite, kandi bikorwa mu buryo bwose igihugu cyari gishoboye. Nta ndangagaciro ziruta izacu, kandi ni ibintu dushikamyeho. Nta muntu wabihindura, wadusenya, ariko ntiwasenya indangagaciro zacu. And you cannot change it. Nobody can change it. You can even destroy us, but you can't destroy our values. Yabwiye Perezida wa Madagascar ko u Rwanda rwifuje gusangiza igihugu cye ibintu rubona ko ari iby'ingenzi kuri rwo, kandi rubona ko ari n'iby'ingenzi kuri Madagascar no ku baturage bayo mu rugendo rw'iterambere. Amushimira kuba yaragendereye u Rwanda, amubwira ko hari ibyo ibihugu byombi byamaze kubona ko bishobora gufatanyamo hagamijwe iterambere bisangiye.
Ibarushimwe Bihoyiki Kevin Christian, BTN TV, I Kigali. Arakoze Kevin Christian. Naho abaturage bakoresha ndetse n'abaturiye umuhanda Musanze Cyanika baravuga ko uyu muhanda ngo wangiritse kandi ufatwa nk'umuhanda mpuzamahanga ngo ndetse ukaba ari na moto ibikomeje guteza impanuka. Umujyi wa Rwanda ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwo buvuga ko ingengo y'imari yo kuwukora mu buryo burambye itaraboneka, gusanga bagiye kuvugana na minisiteri ibishinzwe kugira ngo bashe kureba ko ikibazo cyahabwa umurongo. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Gaston Irembere. Ni umuhanda uva Musanze werekeza ku mupaka wa Cyanika uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda. Abaturage bawukoresha ndetse n'abawuturiye bakaba bavuga ko bakurikije uburyo uyu muhanda ugenda wangira ukazamo ibinogo, hakiyongeraho nuko ari muto cyane ugereranyije n'ibinyabiziga biremereye biwukoresha. Ibi byose basanga n'imbogamizi bakurikije uburyo uyu muhanda ukoreshwa cyane n'urujya n'uruza rw'abantu n'ibinyabiziga byaba ibyo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Uyu muhanda ikibazo cyawo ni ukwangirika. Umuhanda uhuje umupaka ugeze ku mupaka, umuhanda ni muto cyane. Muna ragera yakwepa kwahana mugonga. Ukundi bakaze abazi gukwepa ibinogo. Ibi n'undi binogo bikamanyuka bikavamo. Ibi biremo. Ibise byo bundi sido. Byongeye bivuye n'ibitaka bisigaye. Ikibazo cyo muhanda. Imodoka ari za East African zose zinyura. Kandi buri munsi ziba zipakiye amatoni n'amatoni. Hano uyu muhanda nta rwinyagamburiro rebo ahaba abanyamaguru banyura amagare moto n'imodoka. Umuhanda mutoya cyane akenshi kandi gwarashaje. Ikibazo rero niyo mpamvu akenshi na kenshi impanuka zikunze kubera hano. Ubwo umuhanda ni mpuzamahanga kandi ukurikije n'imodoka zinyuramo, umuhanda ni mpuzamahanga. None si impungenge zirahari. Icya mbere cyo uhuriramo abaturage n'amamodoka, ugasanga nyine akenshi amagisida niyabura. Nose reba iyi modoka isuru kubona ko ikuyemo uyu muhanda, abuse abanyamaguru baragenderaye. Izivuye mu Buganda, izivuye hirya hirya, ugasanga ziri kunyuranamo. Ikibazo cy'umuhanda giteye nkeke, bisaba ngombwa yuko imodoka imwe iri kumanuka indi ikazamuka, bigomba guhagarara. Ikibazo cy'umuhanda ni mutoya cyane ku rwego ruhagije. Kuko uko bakora kose gutera ibisimu, nta kintu baba bakoze. Imodoka zinyuramo zikore zifite uburemere, n'ubundi zigita ziwusenya. Aba baturage barasaba ko uyu muhanda wakorwa mu buryo burambye, kuko ngo kubugera ku mupaka w'u Rwanda n'igihugu cya Uganda by'umwihariko ngo ufitiye abaturage benshi akamaro ndetse n'igihugu muri rusange ku bijyanye no guhahirana ndetse no kugendererana. Ibyo aba byiza ni uko wawaguruka ba munini ubakorerwa rimwe, nubwo bazawukore neza nyine bikutera mu ibiremo. Njyewe nk'umuturage icyo nakwifuza ni uko bawagura, urareba ni mutoya. Mbese usanga umuturage awunyura ari kwigengesera ahigamira imodoka kugira ngo zitamugonga. Ntibagombye kongera mukatukorera ubuvugizi kugira ngo ibintu bigende neza. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko ingengo y'imari yo gukora uyu muhanda mu buryo burambye itaraboneka, cyakora ngo hagiye habaho ibikorwa byo kuwusana no gusiba ibinogo aho wari warangiritse. Gusa ngo baracyavugana na minisiteri y'ibikorwa remezo kugira ngo uyu muhanda uzakorwe mu buryo burambye ingengo y'imari imaze kuboneka, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze Bwana Ramuri Janvier. Ibyo buriya muri za 2017 gutyo hari gahunda yatangiwe yo gushaka amafaranga gukora uriya muhanda. So iyo gahunda rero amafaranga aza kuba make, noneho hashyirwamo NPD igenda ikora ahameze nabi cyane. So ngira ngo mwarabibonye, ubona ko hari ibice bimwe bigiye bikora, ariko nabwo kwa ari gukora bitari kwa kundi ko gukora neza n'amarigori, ariko kugira ngo ahameze nabi cyane hakorwa. So ubwo hasigayemo rero ayo ni amafaranga make yashatswe atari ugukora umuhanda kwa kundi biba bisabwa ngo umuhanda ubukoze neza. Ngira ngo gahunda yatangwe n'uko yagiye gushaka ubushobozi buhagije, noneho umuhanda ukazakorwa. Muri ya concept y'umuhanda ngira ngo ni muri package ya Musanze Cyanika Musanze Muhanga, ni muri iyo package umuhanda uzakorwamo. So ubwo rero nkeka ko ni ikibazo cya kingengo y'imari bitaraboneka, ariko nzi ko iyo traje icyo gice cy'umuhanda Cyanika Musanze Muhanga minefura iragifite nk'imihanda igomba gukorwa. Ikitari kitaraboneka birumvikana n'ingengo y'imari ihagije. So ngira ngo twategereza, twakomeza tukafatanya tukabigaragariza minefura ko noneho cya gice kiri kugenda cyangirika cyane, hamwe hagiye hasigaramo hagati cyane hadakozwe, nk'uko nawe mbikubwiye ko
bagiye bare uduce twatumeze nabi cyane birango twabigaragariza kuko hariho ameze nabi harimo ibinogo hariya ubona bishaka guteza n'impanuka twabigaragariza minefra ngira ngo wenda akareba niba mu mafaranga make yabonetse n'utwo duce twa twasigayemo hagati natwo twaba dusanwe mu gihe iyo ngengo y'imari yo gukora umuhanda wose taraboneka bakurikije uburyo uyu muhanda ufite akamaro kubera kufatwa nk'ahari mpuzamahanga ariko ukaba warangiritse kandi ari na mutoya ugereranyije n'ibinyabiziga byinshi kandi biremereye biwukoresha aha ni haba abaturage bahera basaba ko wakorwa mu buryo burambye kubera kufite akamaro kanini ku bijyanye no guhahirana ndetse no kugendererana. Gasto Nirembere, BTN TV. Arakoze mugenzi wacu Gaston Irembere twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba umugabo witwa Joseph bakunda kwita Rudomoro utuye murenge wa Kiziguroho mu karere ka Gatsibo arashinjwa n'abagore kubasaba ko baryamana ngabo mwangiye agatangira kubabuza umutekano ndetse no kubatoteza. Umugiye kwa n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Kiziguro bwatangaje ko iki kibazo bugiye kugikurikirana. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaza umuyange Jean Baptiste. Reka turebe. Uyu mugabo uri guhabwa inkwenene n'abaturage yitwa Musengimana Joseph bakunze kwita Rudomoro ngo yiyemeje gusambanya abagore bose batuye mu mudugudu ngo wakozeho amusaba kamwima ngo guhera ubwo akamubuza umutekano ndetse akamubuza n'amahwemo nk'uko abayagerageje gushimaho bakamubera ibamba babisobanura. Ukuntu njye byagenze nari incumbitse ahangora nako njye nawe twari twadekanyije noneho umugabo wanjye biba ngombwa ko hari ahantu yaragiye mu gazi arangisha akimara kugenda nagiye ruguririya turahura arambwiye ati muturanye ko nsize twari mu manukane ndambwiye ati ngo mvaye tugende twaramanutse tugeze ahantu arambwira ati ndinda mfate icyo kunywa agura igisubizo sinywa inzoga mubaza abantu binaha turamanukana tugeze hano afata amafaranga 1000 arambwira ngo njye kugura marite nari nicaye hano ndagenda marite nyituma umwana hariya arayinzanira amaze kuyizana marite yaguraga icyo gihe 700 ubu ni 800 amaze kuyizana arambwiye ati rero ndashaka ko tuganira ndamaze ni se aho nawe twaganira ati wowe ntibyakunda twaricaye mpita njya kuryama araza ubwo mu gikareho nacumbikaga hari abandi bantu akubita icyugi ikidirishya wagiraga gutya kigenda kugwa imbere arakubita umuga twabanaga nyine muri nyiri iyo nzu arabyuka abyutse ariruka uwo ni umunsi wa mbere aragenda hashize iminsi ibiri buretse nyine mbikubwira hashize iminsi ibiri aragaruka arambwiye ati rwose mu by'ukuri imbabara turyamane ndi umugabo utabura igitoki ngo ukibure ndi umugabo ufite buri kintu cyose ndamubwira ndi na ntararyamana nawe abo wangaje ku musozi barangana iki kuri njya kuryamana nawe kuva icyo gihe ubwo yari aje kubita ku idirishya amaze gukubita ku idirishya umukobwa we abaramubonye amubonye ategereza ko njyewe mbakingurira arabibura ubwo byararangiye buracya atongana n'umugore we n'umukobwa we benda kwicana kubwa icyo kintu ndamuhakana ndamubwira ku musozi twaratokanye ndamubwira ntumva n'abagore warongoye nta kintu wabamariye nta mpamvu kujya ujya kunyandagaza kuri uyu musozi ubwo kuva icyo gihe akora inama hari arugura ababwira ngo yaguze prudence esheshatu ngo n'izo prudence aracyazimanitse ngo none ngo naramwimye ngo kuva ntaremeye kuryamana nawe ngo azampiga kugeza mpfuye kandi koko na n'iyi saha umwe yahura n'undi akicundi njyewe ubwanjye umubyeyi wanjye yari yasabwe uwo munsi ansanga ahantu twasengaraga mu Banyagaturika araza ankuraho isaha arayijyana amaze kuyitwara njyewe sinamusangayo umuntu wari wayimpaye mutumayo agiyeyo arayimwima aragenda abibwira umugore we amaze kubimubwira njyewe ubwanjye nisubirirayo nyuma nsanga umugore ahari ndamumuregera we yashakaga ngo kwamuherekeza ngo nkamucisha kwa gacomori mu ishyamba hiryiriya ndi umwana ufite imyaka 17 nkiri iwacu ntarashaka afite abana babiri kuvubwa kugeza uyu munsi aracyangendaho ntiyari yandeka akansereza ku mugabo nganyirukane. Uyu mugabo bakunze kwita Rudomoro ibashinjwa byose n'abaturage wabitera utwatsi akabihakana yivuye inyuma. Kuva nabaho iyo ngeso sinyizi nta na kimwe nemerewe ko nta na kimwe nigeze ndegerwa. Abagore batuye muri uyu mudugudu bakomeza kuvuga ko mu gihe uyu mugabo ashatse ko bakorana imibonano mpuzabitsina bakamwangira ngo atangira kubateranya n'abagabo babo bashakanye bityo bagasaba inzego z'ubuyobozi kuba babatabara. Kugeza ubwo ejo bundi naje nsanga afashe umugabo wanjye gutya bicaranye hari mu kabari
aramubwira ati urabizi umugore wawe namuguriye ikirori ngo kigure igiceri cy'ijana kugira ngo murongore ati birangiranye nta murongore icyo gihe atubonaho namushakira namubona ubwo naraje ntongana n'umugabo twenda kwicana ubu yabaza ikintu nabusaba si nubwa mbere mbivuza si nubwa kabiri umuyobozi w'akagari yaraje atukoresha inama ubushize ararugura atubwira ngo igishyitsi kiri nahagiye kukirimbura nukuri ni muduho buvugizi mudufashe n'umuntu umutubangamiye naramuka havuye ibindi byose bizatunga turasaba ubuyobozi umuntu watunaniye watumize rwose utubangamira yuko hagira ikindi kintu bamukora cyangwa bakagira uko babigenza cyangwa rwose ariko tukagira amahoro abana bakizera nduwari dini umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kiziguro yadutangarije ko iki kibazo ari ubwa mbere bacyumvise bityo ngo bakaba bagiye kugikurikirana kuko nta muturage ushobora kunanira amategeko ntacyo tuzi rwose n'ubwa mbere nacyumvise ngewe icyo kibazo ntabwo tukizi pe ariko ubwo wenda umuntu araza gukurikirana baze yumve twumve n'ingamba zafatwa niba umuntu azengereza abaturage ntabwo umuntu yananira inzego ntibibona uretse aba bagore bashinze ibyaha bitandukanye uyu mugabo ubwo twageraga muri uyu mudugudu hari n'abandi bagabo twahuye nabo batwereka ibimenyetso ndetse n'ibikomere by'inkoni basigiwe n'uyu mugabo bavuga ko akunda kubakubita ndetse ngo akaba yarazengereje aka gace agasaba inzego z'ubuyobozi kuba bamukurikirana dore ko ngo ibi byose abikora yitwaje ko hari umunyamafaranga akabwira aba baturage ko ngo ntaho bashobora kumurega Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Tocyari makuru havugwa hano mu Rwanda abakoresha umuhanda Gasanze Nduba baravuga ko babeshwe n'ubuyobozi kuzajya bamenerwa amazi mu muhanda kubera ikibazo kivumbi ngo bigakorwa iminsi ibiri yonyine nabwo bitegura kwakira umuministri wari ugiye gutangiza ibizamini bya leta inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi mu mpera z'ukwezi kwa gatanu 2023 nibwo twari twabagejeje inkuru y'abaturage baturiye umuhanda Nduba Gasanze bari barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'ikibazo cy'ivumbi ryinshi baterwa n'imodoka z'ibikamyo zihanyurana buri segonda zimwe zihakura itaka rya leterite izindi zijyanye imyanda mu kimoteri cyandu abaturage bari badutangaje ko babikurizamo uburwayi bwa hato na hato aho batari banatinye gutangaza ko hari abamaze guhunga ingo zabo bose ivumbi rigiye kwica maze iminsi ndwaye giripe ibicurane ntabasha kuvuga naranizwe ntitugipfura ngo tubone aho twanika bose tumerewe nabi bose nta kigenda tumerewe nabi kubwo uburwayi amagiripe ahoraho abana nuko n'ubu mbese ubuhumekero kumva bwarangiritse kubwira ivumbi kubera imodoka nyinshi zijyana imyanda ku kimoteri cyabo ayo makamyo rero atera ivumbi ryinshi hano kuko umuhanda tutari igitaka ku buryo kugeza ubona hari abaturage bamwe bagiye bimuka aya mazu ubona yose aho zatuyemo abantu abanyeshuri kwiga nk'abana bangana gutyo urumva iyi ivumbi ribajeho ntabwo basubira kwiga bahora barwaye indwara z'ubuhumekero abacuruzi tugira nk'ubu iyi moto niba ari ibicuruzwa izanye ariko ba bacuruzi bagenda wagira nko kugura ikintu ntushobora kujya kugura ubugari ngo uzabuteke ntushobora kujya kugura isukari ugasanga ibicuruzwa by'abantu nabo byagiye byangirika kubera ivumbi ryinshi reba nk'ubu mbese nk'imodoka uko izamuka umbwira umuntu inyuzeho ukuntu bigenda tukaba twumva rero icyo twasaba nk'uko ubuyobozi bwacu busanzwe butureberera uburyo natwe twatekerezwa nk'abantu baturiye kino kimoteri cya Nduba baturiye umuhanda uburyo natwe twatekerezwa tukareba niba hari icyo badufasha kugira ngo ubuzima bw'abantu baturiye hano bukomeze kugenda neza nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika ahora abidushishikariza mu rugo ntiwakoze isahane utashatse ukuntu uyifuremba ngo uzayirireho urumva ubwo rero umuhanda watugoye cyane rwose cyane ariko cyane cyane tugeza uko tuvuganira nibura umuhanda mu karere uko mwatugenza barahunga nyine none se ureba ku muhanda ureba ukuntu hano bimeze ureba ukuntu amazi ameze urumva utahunga rero ufite ubushobozi bwo guhunga bahungiye ntabwo se wabwirwa n'icyo aba yaragiye wenda yagiye no gukodesha kure y'umuhanda cyangwa se yigira no mu ntara n'ahandi ahunga ivumbi waba wenda waraje uturutse mu mujyi ukaza ugaturana n'iri vumbi ubu nanjye ni uku ubu ntibumva ukuntu ndimo kuvuga si ukubera iri vumbi se nyuma y'iyi nkuru abaturage baje kutumenyesha ko byibura ubuyobozi bwumvishe kutaka kwabo bagatangira gusukamo amazi mu rwego rwo guhosha iri vumbi kuri uyu wa kabiri
abaturage bongeye gushyira amajwi yabo ejuru bavuga ko ngamazi yamenwemo iminsi ibiri yonyine ngo kandi nabwo nta muwe bafite abaturage ngahubwo icyari kigamijwe ari uko bari biteguye urugendo rw'umuminisitiri na utarigeze akandagiza ibirenge amazi bayazanye iminsi bayamenye nk'iminsi itatu yonyine hari n'ikibazo amazi bayamenye amazi yarafite imyanda barayamena kugira ngo toilette bahasutse amazi meza bahamenye nayo bayamenye iminsi itatu ngo bari kwitegura abayobozi bari bagiye kuzariya ku mashuri nta wundi munsi wongeye kuhamera nawe urabona ukuntu ivumbi rimeze imodoka irahita ivumbi rigatumuka ibikamyo bishobora no kukugongwa utanabibonye kubera ivumbi ahubwo nkamwe mushobora kudukorera ubuvugizi ikimoteri murabona ni kinini n'ibi bimodoka byabo bikunda guteza impanuka cyane bitewe n'umuhanda mubi bikamanuka amapira akabura abantu bacu bagahangirikira abaturage bakava n'abana ni ikibazo dufite nabwo kuyamenamo ntabwo hari ari twe bagiriraga bari biteguye ngo minisitiri azaza ku mashuri uretse ko banza atanaje nawe yanze kuhaza kubera ko ari mu ivumbi ariko nyuma yabwo ntibongeye kumena amandi ivumbi rero urabona ko ahantu hose ritumuka rigatera abantu mu ngo kugenda mu muhanda ni ukugenda wambaye bote abagore bo bagenda n'uducupa tw'amazi bagera kuri kaburimbo bakongera bagakaraba ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo bwana Dr. Melari mpabwa n'amaguru mu ijwi rye yadutangarije ko uyu muhanda abari bawutegereje bagomba gusubiza amerwe mu isaho muri gahunda y'imihanda dufite kuzakora mbere ya 2025 nta burimo umuhanda wa Gasanze Birembo kugenda kugera Masizi tufite muri gahunda yo kuzawubaka kugira ngo na faze yo kugena agaciro no kubwira abaturage imitungo yabo igomba kugirwaho ingaruka n'uwo muhanda twarabibamenyesheje tugiye gutangira gahunda yo kubaha ingurane iba abaturage babitangaje mu gihe badahwema kuvuga ko ngo ubuzima bwabo busa naho bwaguzwe bitewe ngo n'uko umujyi wa Kigali wagiye kubashoraho imyanda ijya kumenwa induba hakimurwa bamwe mu baturage ahandi hakagirwa agace ko guturwamo bagasaba ko nimba uyu muhanda wa Nduba Gasanze wifashishwa mu gutwara imyanda kandi abayitanga iyi myanda babanza kuyishyurira n'inzira zijyana iyi myanda zakagombye gutunganywa mu rwego rwo kurengera ikiremwa muntu ndetse n'ubuzima bw'abahatuye dore ko hagaragara amabotike amafarumasi acuruza imiti y'abaturage nabwo bakaba bafite impungenge ko imiti yaba ishyirwa muri aya mafarumasi ndetse n'ibicuruzwa bishobora kuzagira ingaruka ku babigura BTN TV mu muhanda Nduba Gasanze mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi arakoze Ndahiro Valens Papi reka twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba aho hari abaturage mu kagari ka Rwangara ni murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu bavuga ko batotezwa n'umukuru w'umudugudu wa Muti afatanyije n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rwangara ngo bazira karabimukira umujyi wa Rwangara ubuyobozi bw'uyu murenge bwo bwatangaje ko bugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo haba abaturage ikibazo cyabo gikemuke ngo dore ko ari uburenganzira bwa buri munyarwanda gutura hashaka reka byinshi kuri inkuru tuyoze tuyishime Jacques n'abaturage bo mu kagari ka Rwangara umurenge wa Cyanzarwe w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe no gutotezwa n'umukuru w'umudugudu wa Muti afatanyije n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ngo bagezwe ko hari abimukira ni ukuvuga ngo abantu babimukira abantu baturuka ahandi babarembeje mu uyu mudugudu barareba umuntu uko asa n'isura ye bakamwangira icyo ihohoterwa bwo turarikorerwa kandi rikomeye cyane uko gutya nange ubwanjye sinaraye mu nzu uyu muturage arakomeza dusobanurira ngo icyatumye abwirwa n'umukuru w'umudugudu ngo ko zamwica muri 2020 hari umugabo uhagarariye abacitse ku icumu hano ari gusoza icyunamo yaravuze ati nyaboneka abantu bacu barapfuye kandi baguye aha none muzatore ni mumenya amakuru muzaduhereza amakuru y'ahantu bari mwandika agapapuro mugende munakajugunye wanjye cyangwa mukajyane ku kagari noneho iyo mibiri tuyishyingure hashize nk'iminsi nka 20 hari abantu bari kubaka ahantu bari kubaka abayede bari gucukura babaguye ku muntu baguye ku muntu aho ngaho bamudugudu nihera gutabara barahagera bahageze babwira wa muntu ngo mwiyubakire
ngo mwibakire ngo uyu nguyu ngo mwibakire ngo uno wa kera sisawo abayede baraza barambwira ati wa mucuti wawe niba ufite numero zo bamuhamagara ko harano twari turi kubaka tukaba tubonye mu muntu bakatubwiye ngo twibakire bamudugudu bakaba ariye 20 twabije wahamagara wa mucuti wawe akaza ndamuhamagara ariko kuva icyo gihe natanga ayo makuru baravuze ngo bazanyica ngo banyimure ku ngufu none mumbarize nzazira gutanga ayo namakuru yo guhisha ibyo ni ibintu nari guhisha ku buryo bavuga ngo bazanyicira hangaha uyu mubyakomeza avuga ko ngo babwirwa ko babimukira ari bo bari kuzana amaruzi bityo ko bazasubizwa iyo baturutse ngo cyangwa bakicwa ngo afite abahungu banyice kubw'uko ngo badusubize iwacu twimuke turi kuzana amaruzi turi kuzana amakimbirane mbega ntabwo badushaka namugenga zamwica namuteka ningira gutabara icyo bamuhura singize ariko arabivuga kwafati wenda hariga bitegwa n'ubusinzi ariko nige umunda ngo asoma gacupa akabigambirira azana bikora uyu muturage akomeza avuga ko ngo mwijo ryakeye yatuye n'abantu bafite intwaro gakondo natewe ninjoro ngo nibantemagure ngo banyomore bansubize cyangugu iyo navuye sindoga siniba abana wanje sabajura ariko barareba umuntu kwisura bamureba ukwari bagahitamo kujya gute kumumenesha ngo nave hehe mu mudugudu iyo ngengabitekerezo irahangaha muri Cyanzarwe mu murenge wa Cyanzarwe turasaba ubuyobozi kugira ngo budukurikiranire nimba turabapanga yitwenyine nimba umupangayi nta jambo azagira nimba umwimukira nta jambo azagira nyakubaho bayobozi mudutabare kubera ko turapfuye rwose icyo tsaba inzego z'umutekano pe nuko baturenganura uko mwuno mudugudu mwaka kagari turakandamizwa cyane ku murongo wa telefone BTN TV ganira na nkuru nziza Noheli umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rwangara ushirwa mu majwi n'abaturage ko ari kubatutiza abageza ko ari abimukira yakanye amakuru amuvugwaho n'abaturage agira ati ntabwo ari byo nanone ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Nzabayimana Evariste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe yagize ati iyo kesa hari undi muntu wayimbwiye hari verisiyo imwe nari nabanje kubona nabwo ariko ntashakisha amakuru ngo yamenye amakuru y'ukuri yego rwose ibyo ndaza kubikurikirana turareba izindi nzira tunyuzamo tugire mesaje dutanga ku baturage bacu bagira ubworoherane kandi ibyo bintu si byaba kavukire igihugu umuntu ko yemere gutura aho ashaka icyifuzo cy'abaturage ngo ni uko bahabwa amahoro n'umutekano ngo ntibakomeze gutotezwa n'abayobozi bagakwiye kubareberera Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge reka twerekeze mu ntara y'amajyepfo aho umurenge wa Busasamana wo mu karere ka Nyanza umugabo akurikiranyweho kwica undi amusanze mu muhanda aho yamukubise hibuye mu mutwe agahita asiga ubuzima ni mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB urwo rwatangiye iperereza reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Mahoro Samson aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana ni mu mudugudu wa Rugarama mu kagari ka Rwesero mu rukenera rwa mu gitondo humvikanye inkuru itari nziza aho umugabo uri mu kigero cy'imyaka 43 yatangire mugenzi we ari ku muhanda maze akamukubitiwe mu mutwe maze bikaza kurangira yitabye Imana atorana ino suri mu kigero cy'imyaka 39 yiciwe mu nzira n'undi mugabo witwa Naganda Jean Marie Vianney uri mu kigero cy'imyaka 43 y'amavuko bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo Ntaganda yazanye ibuye mu gikapu maze ngagasanganya kwigendaraho yicaye akarikura mu gikapu akarimukubita mu mutwe bikaza kurangira uyu mugabo ajyanywe mu bitaro by'akarere ka Nyanza ariko ngakihagera uyu mugabo ngo yahise yitaba Imana uriya muntu nyakwigenderutse aho yari yicaye yari yicariye kuri uyu mugabo ucuruza inzoga yicariye ahantu mu gasambu umugabo rero amuturuka inyuma afite itafari mu mufuka umukubise araza amuturuka inyuma ari mwasi itafari rihita rishwanyuka imaze gushwanyuka undi nawe arangije atari komana ati umuntu unyishe ati nta nubwo muzi ati si buko komana tubanyiciye iki ubwo nibwo umuntu yahise arambarara turahamagara turaheba kumva arahumeka ariko tukabona twebwe atari muzima asanzwe aricaye gusa ahisamo amukubita iryo tafari ubwo urareba ugasanga yaramugiriye neza we ntakwiye n'ubwicanyi bubi agahita apfa nyine ejo baramuhambye
ko ari hano mu nteko ntibaramuhamba ngahibaze ku ese ugurumva yarakoze ibyiza mwana nubwo hari bamwe mu baturage bifuzaga ko ngo uyu mugabo ukekwaho kwica mugenzi we nawe ngo yagakwiye gukorerwa nk'ibyo yakoreye mugenzi we gusa ariko leta y'u Rwanda yamaze gukuraho iki gihano icyo kwica bavuga ko ngo bimaze kuba umuco kumva umuntu kwica mugenzi we nta kibazo bitwaye ibyo basaba leta ko ngo yagira icyo ikora maze ngo umuntu wambura abandi ubuzima nawe ngo akajya hanirwa urumukwiye turasaba yuko umuntu azajya yicundi yamara kumwica nawe arengana ubu yaramurengana iyo umuntu akwanga aragutegera mu nzira akakugambanira abantu bakamwica utabera icyo twagusaba nyine nuko yahanwa nk'uko natwe nyine uwacu amwishe urase ko nta n'icyo twamukuraho ntasambagira ntahanagira n'umugore we afite ajya guhinga iwabo Ibi bintu ni mutabirwanya byo kurwanya karengane Ibi byatumye umunyamakuru BTN TV avugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Busasamana Bizimana Egide maze atubwira byinshi ku by'iyi nkuru y'akababaro uyu mugabo wafashe ibuye maze akarikubita mugenzi we maze bikaza kurangira hasize ubuzima gusa ariko yemeza aya makuru avuga ko ngo uyu mugabo witwa Ntaganda Jean Marie Vianney yamaze gushyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha RIB naho ngo umurambo wa nyakwigendera kuri ubukomeje kuruhukira mu bitaro by'akarere ka Nyanza Urakoze twagize ibyago umuturage yitwa Ntaganda mu kagari ka Rwesero yakubise itafari mu mutwe n'uwitwa Gatorano uwitwa Gatorano yaje kugejwa kwa muganga ku bitaro bya Nyanza nyuma aza kwitaba Imana batangwa n'abaturage kugeza ubu n'uko uwitwa Ntaganda wakoze urugomo yari yasinze asanga uwitwa Gatorano yari yicaye amukubita iryo tafari mu mutwe ntayandi makimbirane yari asanzwe cyangwa se ibindi bibazo yari asanzwe mu rugo rwa cyangwa se mu mibanire yabo gusa turacyategereje iperereza rimwe rikorwa n'ubugenzacyaha kugira ngo tumenye mu by'ukuri icyamuhaye icyo ari cyo kuko wakoze urugomo yarafashwe asikiza ubugenzacyaha icya mbere tugomba gusaba abaturage kinihute no kugira ngo tubase kurwanya ubusinzi kuko nk'uko binabivugaga amakuru atangwa abaturage ni uko uyu muntu witwa Ntaganda yari yasinze gusinda rero umuntu agasinda akora urugomo agasinda yambara ubuzima mugenzi we ni iki se ko ni cyagenwa n'amategeko urucyo cyaha yakoze ariko n'umuco mubi usindwe utoma n'abantu bakora ibyo batataye gukora ni ikibazo niyo mpamvu rero nabwiraga yuko dufiteje inama y'abaturage bose murama ntabwo ari washyinga urwanje akomeza gukorerwa isuzuma kugira hagaragazwa icyamwishe mu by'ukuri ariko mu ejo dufite inteko y'abaturage tuzaganiza abaturage kugira ngo tubasabe iyo myitwarire mibi bayireke cyane cyane iryo sindwe iganisha kuko abantu bakora ibyaha birimo n'urwo rugomo binatuma ariko n'imiryango yabo n'ingo za mu gikuri zidindira mu itabire kuko ariko kugira ngo itabire umurimo w'abajya mu nyakwigendera Agatorano Inosa yitabye Imana afite imyaka 39 asize abana batatu bakiri bato mu buzima bugoranye cyane bwa gikene nibwo uyu mugabo yarasanzwe abamo we n'umugore we ndetse n'abana bagera kuri batatu bigaragara ko bari bugarijwe n'ibibazo by'ubukene dore ko kugeza amagingo n'ikibazo cyo kumubonera isanduku yo kumushyinguramo kigikomeje kuba ingora abahizi nyakwigendera Agatorano Inosa wishwe ateyiwe mu twe Imana imwakiri mubayo iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo Muyandi makuru twabateguriye reka tuyakomereze mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumba kagari ka Nyarukombe aho hasanzwe umurambo w'umuturage witwaga Jean Claude bivugwa ko yishwe nyuma y'uko yari yasangiye inzoga na bagenzi be muri centre y'ubucuruzi iherereye muri ako kagari byinshi kuri inkuru na Fulgence Mubasha Nkwaya Ni mu kagari ka Nyarukombe umurenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana aho mu gitondo cyo kuri wa kabiri hasanzwe umurambo w'umuturage witwa Ntezu uko bagira Jean Claude wasanzwe mu muhanda yapfuye aho bikekwa ko yishwe n'abagezi banabi ngo kuko umubiri we waruriho ibikomere nkuko umunyamabanga nshingwa y'ikorwa mu murenge wa Muyumbu Bahati Boni yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV akavuga ko bikekwa ko yaba yagiriwe nabi nabo bari basangiye inzoga mu masaha yabanjirije ubu bugizi bwa nabi aboneraho gusaba abaturage kurushaho kwirinda ubusinzi buganisha mu bikorwa nk'ibi bya kinyamaswa ikigaragara yishwe kubi ko icupa cyangwa nk'ibuye aho twamusanze aryamye hari amaraso
akaba nibuye twa musanze uruhande rwe rigaragara ko wenda rishobora ko ari byo bamwe ariko bigaragara ko ari nk'abantu basangiye bakaba barwanya hakavamo nyine uwo ngupfa amakuru twahawe n'abaturage ni uko hari abantu bari basangiye baturutse mu bice bya Gahoromani baza bambuka kuko ataha inaha umudugudu wa Gitaraga gusa abo basangiye rero bikekwa ko aribo baba barwanye bakamwica naho twamusanze biraboneka ko hasa nk'ahabereye imirwano bigaragara ko yari mu masaha asa nk'akuze uburyo nta mirwano ihambaye wenda ku buryo hashobora kuba habaye induru ngo n'abantu babimenye kuko amakuru twahawe ni uko umuhungu aho banywereye baje basinze cyane bagenda mu muhanda bari kumwe n'abantu basangira urebye bashobora kuba bagiranye nke makimbirane ashingiye ku businzi wenda bakaba barwana kuko ikigaragara ntago habaho imirwano ku buryo wenda bakoresheje nk'inkoni cyangwa n'ibindi bikoresho uwamwishe ashobora kuba yamuteye nk'ibuye kuko twasanze ibuye iruhande rw'aho yari ajyanye yego bikunda kuhaba kubera ko kenshi usanga ari inzira ihuza umujyi wa Kigali n'akarere ka Rwamagana ariko cyane cyane abantu benshi ubona abenshi bakunda guca iyo nzira bakunda kugaragara urugomo rwinshi ikigaragaraho yaguye atandukanye n'aho ubundi twari dusanzwe tuzi urugomo kuko yari yamaze kurenga santere z'ubucuruzi ziri mu mudugudu wari ubona hano hasi uvuye mu gishanga yigiyeho imbere hasa nk'aho hadatuwe cyane icyo tubwira abaturage ni ukwirinda urugomo ariko cyane cyane rushingiye kubona ko urugomo rwinshi rukorwa rushingira ku businzi cyangwa tumaze iminsi turi muri kampeyini ya tunyweresi cyangwa se inzoga si z'abato dushishikariza abantu kutanywa no kwirinda ibiyobyabwenge muri rusange kuko iyo umuntu amaze kunywa inzoga nk'izo nizo zishobora gutuma habaho no kuvutswa n'ubuzima cyangwa hakabaho no gukomereka no gushishikariza rero ni nta ni urugamba tugomba gukomeza kurwana narwo rwo gushishikariza abaturage kwirinda ibiyobyabwenge kwirinda kunywa inzoga nyinshi ariko n'urugomo rushobora kuvutsa abanyarwanda umunyarwanda uwo ari wese ubuzima muri aka kagari ka Nyarukombe hakaba hasanzwe hagaragara ibikorwa by'urugomo bishingiye ku businzi no gukoresha ibiyobyabwenge umurambo wa nyakwigendera ntizi uko bagira ukaba wahise ujyanwa mu bitaro gusuzumwa ihe iperereza rikomeje gukorwa ku rupfu rwa nyakwigendera Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Muyumbu mu kagari ka Nyarukombe ho mu karere ka Rwamagana itangaza ko guhugura abaforomokazi n'ababyaza bakiri bato ngo bizafasha mu kugira abanyamwuga bahamye ni mu gihe ubuyobozi bw'urugaga bahuriramo bwo busaba leta kuvugutira umuti bimwe mu bibazo bagenda bahura nabyo birimo n'umushahara muto bahembwa Kevin Christian arakomeza abajene ariko bakora umwuga wo kuvura mu bitaro mu bigo nderabuzima hirya no hino Dr. Dushime Teofile ni umujyanama mukuru wa Minisitiri w'Ubuzima mu Rwanda atangaza ko aya mahugurwa ari ingenzi kuko nubwo aba batangira bavura ari kuko bagenda bakura mu mwuga bagenda bagira izindi nshingano zitandukanye aho bakorera batangira kuriya bavura ariko bagenda bagira inshingano zinyuranye ari ukuyobora bagenzi babo mu maserivisi aho bakorera cyangwa kuyobora n'ibyo bigo babamo ku buryo biba byiza kubahugura uko umwanya ubonetse Kaluhanga Franka umunasi ukora mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe ndetse na Igihozo Sylvie umuforomo ku bitaro bikuru bya kaminuza bya Kabutare bavuga ko aya mahugurwa ari ingenzi kuri bo kuko bizabafasha kumenya uko bitwara mu bibazo bitandukanye biri mu mwuga w'ubuforomo n'ububyaza birimo kuba bakiri bakeya abandi bakava muri uyu mwuga kubera umushahara ukiri hasi nyuma yo kuyiga hari no ndi bugayininge kugira ngo imfashe mu gukomeza gukora umwuga wanjye ndimo gukora ndetse no kuzayobora bagenzi banjye mu rwego rwo kwigisha ndetse na community muri rusange tubarizwa ndabona izadufasha nk'abanasi kuba involved muri leadership y'igihugu ku buryo nk'uko twabyize uyu munsi dushobora kugira amahirwe yo kuba
yo kudevelopa policies hanyuma bikadufasha mu kibazo tugira nk'abanasi cyangwa se abandi bari muri health sectors cya shortage y'abakozi muri gahunda ya leta ifite imyaka 5 ko mu gihe kizajya bigakemuka kuko busanzwe abarwayi twakira ni benshi baruta ubushobozi bw'ababa bavura. Dr. André Gitembagara ni perezida w'urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda avuga ko ikibazo cy'umushahara atari cyo cyonyine bafite kuko harimo no kuba bagikora amasaha y'ibirenga ukaba umwuga uhenze kuwiga nyamara ugahimba amafaranga make. Mu by'ukuri mu gacu cyangwa ibibazo byinshi nta nubwo ari ukuvuga ngo ni umushahara gusa kuko icyo twita working conditions ni ikintu kinini cyane kirimo umushahara kirimo amasaha y'akazi kirimo akazi kenshi kirimo gukora akazi rimwe na rimwe mudafite ubumenyi utabaye forme muri byo ari umushahara ari amasaha y'akazi umuti wabyo no kuzamura working conditions mu buryo bw'urusange kimwe rero muri byo ngibyo ni ikingi guha abangaba nibo bazasigasira umwuga wacu mu misiri imbere umwuga ufite risk umwuga uhenze kuwiga kandi umwe guhemba amafaranga make. Yaboneyeho gusaba inzego zitandukanye zirebwa n'ikibazo cyabo gukorana hakarebwa uko ikibazo cy'umushahara w'abaforomo n'ababyaza ndetse n'abaganga muri rusange ukiri muto cyashakirwa umuti aho avuga ko usanga amafaranga bahembwa atabasha kubaha byose bakenera abana kuzi amasaha y'ikirenga ntibanabona kandi kanya bakoramo ibindi byakunganira umwuga bakora. Mpamagara ababishinzwe cyane cyane leta yacu nkuko n'ubundi sanswe bireba mu bushozi bareba uburyo ikibazo cy'umushahara w'abaforomo n'ababyaza nabandi bakoze kwa mwaka mu gukuri cyakemuka. Iyi ni opportunity yo kwivuga kuko urebye umuforomukazi cyangwa umubyaza ubu ngo bahembwa amafaranga 190,000. Nta nubwo wayakodeshamo imodoka inzu nako ngo ukodeshemo moto kujyana ku kazi ntago byavamo. Kandi mu byukuri aya mafaranga duhembwa tuhembwa dukora akazi katagira kuruhuka. Kuko turi bake cyane amasaha dukora ni menshi cyane. Kuburyo mu byukuri usanga umunasi akora hagati y'amasaha 50 na 60 mu gihe abandi bakozi ba leta bakora amasaha 40 ugasanga rero ya masaha tuporonje ngana gutyo ntubana n'umwanya kwita ku muryango wawe ntubana n'umwanya gushaka kandi karimo kandi kakunganira bya bindi ukora cyane cyane ko dukora n'amajuru rero mu byukuri ndafashe iyo opportunity uyu mwanya kugira ngo save inzego zibishinzwe ari inzego zijyanye n'izireba budget Ministeri y'ubuzima, Ministeri y'umurimo, Ministeri ya finance, urwego rujyanye na parlementora budget bibuke gutora mu byukuri bije yo gufasha abaforomo n'ababyaza n'abakozi kwa muganga. Kuko na kimwe mu bituma tubabura nuko nguko. Ku itariki ya mbere Werurwe uyu mwaka wa 2023 mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame yagarutse kuri iki kibazo asaba abaganga kuba bihanganye kuko leta iri kubatekerezaho ngo harebwe ubushobozi babe bagerwaho nkuko byakozwe kuba arimo nk'abaganga tuzakora ibishoboka byose nta leta muri rusange iyo mikorere ni kwimeze ubwo tuzakomeza dushakisha aho twavana ahashoboka hamwe twaba tuhagaritse wenda dituko hameze neza duteze imbere hanze. Mu mwaka w'ibihumbi 2016-2017 umuforomo umwe yitaga ku baturage 194,000 naho mu mwaka w'ibihumbi 2021 yabarirwaga abaturage 198,000 mu gihe byifuzwaga ko bazaba bageze kuri 800 mu mwaka w'ibihumbi 2024 imibare bivugwa ko byamaze kugaragara ko itazagerwaho kuko kugeza umuforomo umwe abarirwa abarwayi bari hafi 170,000 ku mwaka ni mu gihe ngo iyi mibare kubabyazaho usanga iri hejuru cyane byose bigaterwa na barangiza ntibajye mu mwuga bakajya mu yindi mirimo abari basanzwe mu mwuga bakavamo bakajya mu bindi ndetse no hanze y'igihugu. Ibyo Gitembagara atangaza ko aba bari guhugurwa bazatanga ikinyuranyo aho biteganijwe ko bazahugurwa abagera ku 100 mu gihe cy'imyaka 5. Ibarushimuwe biho iki Kevin Christian BTN TV ikiga. Bamwe mu babyeyi bo mu Murenge wa Kinyinya mu Karere ka Gasabo hano mu Mujyi wa Kigali baravuga ko babangamiwe n'abakire ngo bacukure imicanga bagasiga badapfutse ibirombe abana babo bakabigwamo. Iba bitangaje nyuma yuko hari umwana uherutse kugwamo akasiga ubuzima. Jeremy Iradukunda harakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Ibirombe biri muri aka gace gaherereye mu Kagari ka Kagugu mu Murenge wa Kinyinya ngo ibyinshi ntago bipfundikiye.
bityo abana baba babyeyi bagenda bagwamo ngo umunsi ku munsi. Ikindi kandi ngo nabo ubwabo nubwo ari bakuru ngo bakagenda bahavunikira iyo bari kuhaja mu masaha akuze y'ijoro. Turabufite kuko na mukanya bari bahagaze hariya nyine cya tubona gisa nkaho kiyashije, dufite ubwoba ko nabahagaze hejuru bashobora kugwamo. Ubona ko biduhangayikishije nk'abantu bafite abana, hari biba birimo ibinogo birimo amazi nk'abana bidumbaguza hari hepfo hepfo gatoya, usanga biteye ikibazo ko abana nta mutekano wizewe waba uri hariya ngo ni hafi n'imirima. Kandi abana baza kuba muri saha bashobora kuba baza bari kushumura ngo bacukure abana bakagwamo, ugasanga imvuze kumenya kuba nyinshi cyane cyane iyo imvura igwa aha hantu ibirabyo bo byose birahuzura ama biruzura no bikadendeza, noneho abana bakajya baza kubidabadabamo niba ari kudabadaba. Twebwe rero iyo duhari iyo twaturiye tugira ubwoba umwana yamanuka twamubura tuti yagiye kudaba kuko abana bajya bagwamo. Ubu ni ukubera ko ubu ni izuba yari imvura, ibi byose hose duhagaze ntago habona abari amazi. Ngo dore ko nta n'igihe gishize umwe mu bana yituye muri kimwe mu birombe biri muri aka gace agahita asiga ubuzima nk'uko aba baturage babigarukaho. Hari umwana wapfuye hari umwana wakuyemo wigaga sinumwe muri babiri nyine ni ikibazo nese aherutse kuvamo umwana, reba n'uriya muntu arahaguye, gusa ibyo byose si ikibazo kiduteye imbogamizi. Bakomeza bifuza ko ngo ibi birombe byacungirwa umutekano cyangwa se ngo bazajya baba bamaze gucukuramo imicanga cyangwa se amabuye bakaba bajya bahita babisiba. Abarisiba bakabihakura ko mwatubwire ubuyobozi bukadushyiraho ubwirinzi ni byiza, ariko bashyireho ubwirinzi turebe ko natwe badufasha bashyireho n'umutekano. Mbonyange zirahari ariko icyo twifuza nk'ababyeyi ni uko cya kirombe ukurikije ukuntu giteye n'ukuntu ari hafi n'ivomero ubona cyakwiye gufunga. Ubwo rero ni ukuvuga ngo bose mutugire neza iki kirombe cyakorerwa ubwirinzi kigakorerwa uburinzi bukomeye ko n'abana bacu bashaka kuzashiriramo. Uruhande rwa Havuguziga Sharire ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya yatangarije BTN TV ko nyuma y'ibyumweru bibiri iki kibazo kiraba ngo cyamaze gukemuka, ibi birombe bikaba byamaze gusibwa. Saha gusa hagaragara ibirombe biba bidasibye nyamara barashoje kubikoreramo imirimo yabyo. Dore ko n'umutundi duce tugiye dutandukanye naho hagaragara iki kibazo, bityo mu gihe cy'itumba imvura igihe iba ari nyinshi bamwe mu bana bakagenda bahatakariza ubuzima, ari byo aba babyeyi bavuga ko mu gihe nta gikozwe n'ubundi ubuzima bw'abana babo buzakomeza kugenda buhagendera. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, nshimiye Ferdinand uri ku buhanga bw'ibyuma, reka nshimiye kandi ikipe ngari yabateguye amakuru kugira ngo abagereho 5-5. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.